ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe. Nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari cyo ushakiro ryonyine ry'amakuru yisewe mu Rwanda. Kuri ubu ngubu hagati y'ingabo za M23 ndetse na FRDC cyangwa se umutwe wa Wazalendo, kuri ubu intambara yabaye iyeruye kuko kuri ubu leta ya Congo yamaze kurunda abasirikare batagira umubare cyangwa se batagira ingano ku mupaka wa Congo hamwe na leta y'u Rwanda. Mbese wakwibaza ngo ibingibi ni ukubera iki leta ya Congo yahisemo kubikora gutya? Mbese kubera iki Kivu y'amajyepfo, Bukavu ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye hamaze kuba hagutwa n'ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo? Ibi byose ni ibikubiye muri aya makuru twaguteguriye. Kuri ubu tugiye gufata akaruhuko gato, ariko icyo tugusaba ni uko dutera inkunga uyu munsi ubundi ukakomeza kubana natwe, ariko ukabanza ugakora sabone cyangwa se subscribe kugira ngo uzajye uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahemba gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka dufate akaruhuko gatoya ubundi tuze tukuramburira iby'aya makuru y'iyi ntambara yeruye iyi leta ya Congo ishaka nko kuba yatangiza ku Rwanda. Reka dufate akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, iri ni cyo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Uri mu bacika mu bikomeye niba utaradutera inkunga, ariko wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Ubu Repubulika iharanira demokarasi ya Congo yafashe umwanzuro wo kubihindura intambara yeruye, aho yamaze gufata abasirikare benshi cyane ikabarunda ku mupaka, imipaka yose yihuza na leta y'u Rwanda, hanyuma ifata abasirikare benshi cyane ibashyira kuri Kivu, ku Rwanda rwa Kivu y'amajyepfo mu duce twa Bukavu. Aha hose hakaba harimo abasirikare benshi cyane. Hari mugenzi wacu uri muri iki gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo arasobanura imvo n'imvano ndetse agasobanura icyaba cyateye aba basirikare ba Congo kuba baza kwirunda kuri uyu mupaka mu gihe bari basanzwe bari mu rugamba komeye bahanganyeho na M23. Ukuri ubu haravugwa yuko abarwanyi cyangwa se interahamwe zaba zamaze kwisuganya nazo zikaba zaje gufatanya n'iyi FRDC cyangwa se ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Mbese muri Congo byabimeze bite? Mugenzi wacu arakomeza. Ino ntambara ntekereza ko igiye kurenga urwego rwa M23 na leta ya Congo, gusa na Wazalendo igiye gufata intera aho ndetse n'ingabo z'u Burundi zinjiye muri ino ntambara mu buryo buri indirect cyangwa se mu buryo buri deguise, aho zambaye leta cyangwa se zambaye n'ingabo za Congo. Sinatinya kuvuga ko noneho bigiye gusa nkaho leta y'u Rwanda na leta y'i Congo bigiye kugwanira hariya muri la province ya Nord Kivu, ndetse nimba interahamwe ziri progressa zija muri Sud Kivu, kuko ayo makuru ndayafite ko zirimo zirashaka uburyo zitandire zija no muri Sud Kivu ngo gukonstitua barriere, ngo kugira ngo ingabo z'u Rwanda ngo zitazagira connection na twirwaneho, kubera ko na twirwaneho oda yarasohotse ko ingabo za twirwaneho cyangwa se abaturage bigwanaho bagomba gutangirwa kurasa. Ku bijyanye n'ibibazo mwari mumbajije ijambo rya chef d'état major général wa FARDC n'irya perezida w'igihugu ejo ubwo yari kumwe n'aba officier généraux ndetse cyangwa se aba officier supérieur muri rusange, mu by'ukuri navuga ko byose biri guterwa na pression iva ku ijambo se cyangwa se message yohoze ari general cyakoze aracyari general wahoze ari inspecteur general wa police John Numbi, aho yafashe ijambo aho ari mu buhungiro avuga ku bijanye n'amakor ya president Kisegeti yagiranye n'ubutegetsi bwa ubwo wahoze ari president Kabila.
aho yagarutse ku ruhare rwiwe ngo yagize mu bwo kugira ngo yemeze abandi banyapolitike bari muri FCC cyo gihe necessité cyangwa se imvamvu yo gutuma ubutegetsi buhinduka bakabuha Félix Tshisekedi. Avuga ko izo akoro zavugaga ko uburyo Félix cyangwa se president wari uyu munsi agomba kuyobora ino manda irimo irarangira y'imyaka itanu uburyo azayoboramo cyane ko byavugaga ko nyine se cyangwa se byari bimeze ko yatsinze amatora yo kuba perezida w'igihugu ariko atabashije gutsinda kugira majorite muri parlement kandi sisiteme ya politiki ya Congo ni sisiteme iri semi presidentielle aho umuntu ufite majorite muri parlement ariwe uyobora guverinema se cyangwa se premier ministre ava muri majorite presidentielle se cyangwa se majorite yabaye etabli muri parlement haza kuba makor ya ayo bise makor politiki nayo cyane cyane wahoze ari perezida wa Seni nanga yakomeje kugarukaho avuga ko nyine habaye izo akor politiki zatumye habaho passation pacifique du pouvoir cyangwa se guhererekanya ubutegetsi mu buryo bw'amahoro byabaye bwa mbere muri Congo aho yabigarutseho nejo aho yari ari kuri France 24 wahoze ari perezida wa Seni yavuze nyine ko ayo makoro yahabaye ari parmi abayanditse avuga ko hari byo perezida uhari yari yamwemereye nka Karemenye baje kumwambura bayiheza abamambo se cyangwa se abavandimwe ba perezida uhari ubu ngubu Félix Tshisekedi avuga ko yahunze ku mpamvu z'uko umutekano utari wizeye kubera ko yari afite ikintu azi cyangwa se yari afite ibyo azi ku bijyanye n'amakoro perezida Félix yasinyanye na perezida Kabila. So ngarutse no ku ijambo nkomereje ku ijambo rya John Numbi. John Numbi yavuze ko abatanze ubutegetsi se cyangwa se abashizeho uwo perezida bashobora bafite n'imbaraga se cyangwa n'ubushobozi bwo kumukuraho aho yavuze ngo arakangurira abajenero muri polisi ndetse no muri FARDC PNC na FARDC kugira ngo ntibakongere kumvira amabwiriza y'umuyobozi udashoboye umuyobozi uyoboye igihugu mu buryo bw'ivangura se cyangwa za tribalism utarimo umuyobozi utazubaha ibyo yiyemeza cyangwa se amasezerano yagiranye n'abandi cyangwa se akoho zose izo afata yagerageje kwibutsa akoro za Geneve akoro za Nairobi akoro nyine za FCC na CASH aho agaragaje ko nyine perezida wari ari incompetent kandi yagiye mu bintu by'amacakubiri ndetse ko n'igisirikare ngo yakidivije akimara imbaraga aho abari abayobozi se cyangwa se abasirikare benshi bagiye bicazwa hakazamugwa abandi bo mu bwoko bwiwe bw'abarubase cyangwa se abakasayi ijambo rya chef d'état major rero yakoze parade militaire kuri Kankokolo aho yabwiye abasirikare ko bagomba kugira discipline yagarutse kuri discipline agaruka ku myambaro mishya bahawe se cyangwa teni ku ndibutsa badukurikiye ko teni y'ingabo za leta ya Congo yahinduwe bafite teni nshya ubungubu agaruka no ku ijambo rya John Numbi se yasa n'umusubiza aramubwira ati nimba uri umugabo waje tukabonana nibyo rero ntekereza ko byari nawe pression wa perezida nawe afite ejo aho yatumije se cyangwa se yakiriye muri dine abasirikare bo mu rwego rwo hejuru w'ingabo za Congo se FARDC ababwira ko bagomba kumushigikira kumutera ingabo mu bitugu ko bagomba kumva ko nta bundi buyobozi bafite aribwo ariwe umuyobozi commandant supreme ko bagomba gufatikanya gutsinda intambara yo muri est ngo cyane ko umwanzi yari yarinjiye cyangwa se le voisin ubwo ndumva ko ya pointe ku rutoki ku Rwanda rwagize influence negative kuri ku miyokorere ya FARDC ndetse ngo nabo harimo responsabilité ziri partage nabo ubwabo muri FARDC bagiye bagira faiblesse ibyo byose ntekereza ko biva kuri iyo pression y'iryo jambo rya John Numbi aho yababwiye ko batazemera ibo ba John Numbi sinzi ngo ari kumwe n'abandi cyangwa se ntekereza ko ari ukuvuga ko ari pouvoir cyangwa se regime yahushutse ko batazemera ko nyuma ya 11 décembre w'ino mwaka ko Félix Tshisekedi akomeza kuyobora Congo aho yavuze ko bazakoresha imbaraga zose zishoboka kuko ngo bazi ko aribo bamushizeho bafite n'izo mbaraga zo kumukuraho
So ibyo president jo yasubizaga irasa no wasubizaga iryo jambo rya John Numbi ariko kandi ukumva ko iyo chef de commandant supreme w'ingabo avuga yasaga n'uri kubinginga no kubasaba ariko ntekereza ko nabwo byategwaga ko ari conscient neza ko yatigeza afata kino gisirikare neza cyangwa se bona officier general neza kuko ababizi nuko ikintasa hari aba general benshi se cyangwa se officier superior benshi bicajwe bakoranye na Kabila bicajwe kubera impamvu ntamenya utasobanura kandi akazi gahari muri Congo hari ama territoire vide atabamo abasirikare hari ama zone atabamo igisirikare atari commande navuga ko ari jungle aho akavuyo kaba kari hari intambara mu gihugu cyose mu duce bitandukanye hari umutekano muke ariko bagafata ingabo nyinshi z'aba ofisi bakazicaza kandi zakagombye kuba ziri mu murimo wo gusekiriza abaturage n'ibyabo tekereza ko na benshi bicaye kintasa ubukene abenshi b'ofisiye ndatekereza ko banaje n'amaguru bamwe kubera ko tuzi situation y'abajenero kintasa ubugiye meze baba dispo baba bafite imyaka y'itanu kugeza no ku icumi bicaye bari aho badakora bari mu bukene imiryango yabo ikenye sinzi rero icizere navuga ko afite kino gisirikare wenyine atagize uruhare rwo kubaka harimo abamekonta benshi harimo abantu bagize imiyaso zikomeye muri kino gisirikare ku buryo bari expose kuri manipulation izo arizo zose zotuma bahungabanya umutekano w'ino regime ntekereza ko wenda muri no myaka y'itanu igira itanu yari ishize atarigeze yita kuri bano basirikare ngo bashakire imirimo ngo abiteho hari na bamwe bagwara n'uburyo bwo kubavuza bikagorana akaba ari imiryango yabo ibavuza ndetse no kubatungira hariya muri uyu mujyi wa Kinshasa ntekereza ko wenda birazwi ko muri Congo ko iyo perezida huye n'abasirikare buriya hari udufaranga yabahaye two kumamotiva tekereza ko wenda no mu minsi iri imbere y'amatora yuko hagomba kuba mise en place se cyangwa se woje nsha bamwe bakaba promoted bagahabwa amapete ndetse n'amafunction kugira ngo nahita ko ari nahita ko ngubu yiriya njya kubonana kwa kwejo ko nakuta ko yari operation sedition arashaka kuba sedire abereke ko abitayeho ashaka kugorana nabo ko yabasabye kumufata mu bitugu kugira ngo bagwanire ntambara yo muri North Kivu ariko ikibazo ntaho kiri kibazo kiri kumva ko abasirikare ba leta bicazwa leta ikemerera gukoresha wazalendo batari abasirikare ama force negative yishize hamwe kubera ideologie anti tutsi ihari yabaye repande se cyangwa zira discours z'urwango zogejwe guhera n'umuyobozi bakuru ndetse n'abakolaborateri abita abakolaboratere ba president ntibafungwe ntibatirwa imanza kubera discours za hene barimo barapropaja tekereza ko bano bazalendo ari nabo batumye habaho frustration cyangwa simulation y'abasirikare benshi bubicajwe uriye kubakoreshwa gukoresha ingabo za FARDC z'igihugu hagakoresha bano bazalendo na zino force negative zikorana na FDLR mu bwo kubwiriya ideologie yose bose basangiye iri ideologie anti tutsi muri est tekereza ko ari ibyo ngibyo ariko cyane numva na consista kuri uko ari pression yitegwa n'ijambo rya John Numbi nubwo chef d'état major yavugaga asa nkaho n'umusuzuguwe ariko biragaragara ko bagize ubwoba batinye imbaraga za John Numbi cyane ko bazi ko ariwe yagize uruhare nyine mu bwo kubaho kwa buriya butegetsi ikibijanye na operation zo muri North Kivu birazwi ko nyine chef d'état major yanabigarutseho ko agiye kohereza brigade 15 muri North Kivu zisanga bareba bazalendo bahari zisanga FDLR zihari kubera ko murabizi ko hariya muri North Kivu hari koalisiyo nyinshi zishize hamwe kugira ngo zigwanye M23 mu gihe M23 yo isaba ibiganiro na leta ya Congo murabizi ko FDLR zagiye zihamagarana ahantu hose ziri ku isi guhera kuva Namibi, Malawi, Zambie, Republique Centrafricaine n'izindi aho zari ziri hose muri Congo ubu ngubu ziri kuri ya sentire ya North Kivu bari concentre muri territoire ya Rutshuru na Masisi ndetse hari n'abavuga ko hari abandi barimo baragenda baja baba progresse baja muri Sud Kivu rero ino operation anti M23 se cyangwa contre M23 zino koalisiyo zose zagiye ziforma kugira ngo zigwanye M23 unabitekereje wanalije unarebye kure watekereza ko
ari swa itari nziza ku butegetsi bwa Kongo cyangwa se kuri regime ya Kisegedi yakoze kubwo kuzana ziriya ntera hamwe kandi hariya ku mupaka wazo n'u Rwanda murabyibuka ko intambara se cyangwa se AFDL gitangiye parmi ya ma motivation se cyangwa se cause zatumye AFDL itangira byari kudeloja amakanya ba refuge cyangwa interahamwe yari hafi ya frontiere y'u Rwanda yakonstituwaga menace kuri regime ya Kigali. Ntekereza ko histoire iri muri repeta zanterahamwe zari hafi y'umupaka zatumye ingabo z'u Rwanda zambuka muri Kongo muri AFDL izanterahamwe kandi zongeye kugaruka kuri frontiere ya Kongo haba muri Nord Kivu province ya Nord Kivu ndetse n'abandi bari vugwa ko bari kuja muri province ya Sud Kivu. Ntekereza ko impamvu ze ko histoire iri repeta ntekereza ko ya regime kandi ya Kigali itazemera nabwo tena ko zino terahamwe zasize zikoze amahano mu Rwanda zikoze genocide y'abatutsi mu Rwanda zirimo biranagaragara n'abantu bari muri bwiza barimo barahunga babahunga bavuga ko nyine interahamwe zabaye nyinshi batizeye umutekano wabo bahungira muri bwiza. Ntekereza ko ino yaba ari impamvu ikomeye navuga ko ishobora gutuma intambara iba ikomeye ino ntambara yitwa ko ya M23 ikarenga kuba ko ya M23 ndetse ndavuga ko na representant wa secrétaire wa Nations Unies muri Grand Lac ejo ndi yarabivuze yavuze ko ngo atekereza ko hashobora kuba intambara cyangwa se confrontation direct hagati y'u Rwanda na Congo. Ntekereza ko impamvu yatumye nawe abivuga nuko azi neza ko ziranterahamwe ziri kuri la ceinture ihuza Congo n'u Rwanda muri ya territoire ya Masisi na Rutshuru. Ubwo byo rero histoire yirepeta nuko iri still zino nterahamwe na perezida yaravuze wa Congo ko agomba kuzafasha abanyarwanda kwibohora ku butegetsi bubi bwa Kigali. Ntekereza ko hari na pasteri nkunze kubona wiyopoza uri nawe uri propaje nyine no ideology antitutsi igutwa Habimana hari amafoto yagiye acicikana kuri Twitter ndetse bivuga ko agize iminsi abonana na perezida wa Kongo kandi uno pasteri Habimana niwe muntu ugerageza asa n'umuhuza bikogwa wa zina force negative z'u Rwanda se cyangwa FDLR ukolekta amafaranga muri Europe muri Amerika ndetse no muri Afrika hose asa n'umuhuza bikogwa wabo arimo arahura na perezida wa Kongo mu buryo buri ofisiyele bugaragara bakifotoza si ibintu bikikitije stadire icyo mbonamo nuko ino ntambara ya M23 iri gukonstituwa menace ikomeye kuri regime ya Kigali ku buryo byatuma noneho ingabo z'u Rwanda zishobora kwambuka muri Kongo hakaba kugwana hagati ya M23 na dapara hagati ya leta ya Kongo na leta y'u Rwanda kubera ko nimba perezida wa Kongo ashobora kwakira din manière officielle abantu bashaka gutera leta y'u Rwanda bavuga ko bashaka gukuraho regime ya Kigali akabakira sadire na ziranterahamwe ziri hariya ku mupaka ino ntambara ntekereza ko igiye kurenga urwego rwa M23 na leta ya Kongo gusa na wazalendo igiye gufata intera aho ndetse n'ingabo z'u Burundi zinjiye muri ino ntambara mu buryo buri indirect cyangwa se mu buryo buri deguise aho zambaye leta cyangwa se zambaye teningabo za Kongo. Sinatinya kuvuga ko noneho bigiye gusa nkaho leta y'u Rwanda na leta y'u Kongo bigiye kugwanira hariya muri province ya Nord Kivu ndetse nimba interahamwe ziri guprogressa zija muri Sud Kivu kuko ayo makuru ndayafite ko zirimo zirashaka uburyo ziyetandire zija no muri Sud Kivu ngo gukonstituwa barriere ngo kugira ngo ingabo z'u Rwanda ngo zitazagira connection na twirwaneho kubera ko na twirwaneho oda yarasohotse ko ingabo za twirwaneho se cyangwa se abaturage bigwanaho bagomba gutangirwa kurasa. Ntekereza ko mu minsi turimo turagendamo kubera ko bivuga ko abari Goma ku kibuga na makuru nakire nuko ingabo zinshi ziri kuva muri province orientale ziri kuva za Kinshasa za Kasai zitura hariya zihita zizurira amakamyo zija kuri champ de bataille. Ntekereza ko tugiye kwinjira mu bihe bitari byiza bishobora gutera intambara nini muri kariya karere itoroshe kandi abaturage nibo bazabigiriramo igihombo.
ikindi kubijanye n'amatora nuko Denis Kadima uno munsi yavuze ko amatora ntakizayabuza kuba kuri ariya minsi iteganyijweho itariki 20 za kuno kwezi kwa 12 uno mwaka turimo ko amatora agomba kuba. Ikindi yavuze nuko arasira abakandida bose ko kandida zabo abeneje amakondisiyo cyangwa se kriteri zasabwaga na Seni ntakizabuza ko kandidatire zabo ziba maintained, kubera ko ibyo biterwa nuko hari amajwi avuga ko hariho ama procedure ashobora kuzatuma kandidatire ya Moise Katumbi ari nawe kandida cyangwa se challenger ukomeye ubutegetsi burimo muratinya ushigwa mu majwi ko ari ufite imbaraga zikomeye cyangwa yasize muri republike yose aho ashigikiwe cyane n'abaturage ba Congo. Bavugaga ko kandidatire ishobora kuba retire cyangwa se akaba ikarte muri course y'amatora, ariko kubera ko hari hagize iminsi ama association atandukanye yo muri Katanga se cyangwa ama association y'abantu benshi bo muri Congo ndetse na Parti Ensemble yaritangiye igize iminsi denonsa ko nyine SNI ndetse n'abantu bo muri pouvoir bashaka ku ikarte kandidatire ya Moise Katumbi ndetse na Matata Ponyo, ariko cyane bagaruka ku ya Moise Katumbi. Mu kanya rero perezida wa SNI atanze assurance ko amatora z'abateni ku gihe nyine giteganyijwe ndetse ko nta kandidatire y'umuntu n'umwe izabaretira, ariko nje navuga ko wenda ni su forme yo kuwapeza abantu kuko tansu yari itangiye no kuzamuka no muri media aho abakomunikateri baba b'ensemble nyine basa n'abalansa inkri d'alarme kugira ngo kino kindo communauté nationale na internationale imenye ko nyine iyo migambi mibi iri gutegurwa kubwa Moise Katumbi. Ariko ikindi navuga ko nuko byananga wahoze ari perezida w'amatora navuga ko afite experience kubera ko yayoboye iriya machine electoral, afite experience yavuze ko nguwe ngo aravuga adashidikanya ko nta matora azaba uno mwaka. Techniquement wareba ugasanga nyine hari ibikoresho z'amatora kit electoral ntizirashika zose, transport ibizakora transport y'amatora kubera ko Congo ni igihugu kine gifite 2,345,000 km² 410,000 ni ukuvuga ngo ni igihugu kinini, hari igihugu kidafite infrastructure zihagije tamabarabara ahagije kugira ngo bazokoreshe n'imodoka ibikoresho by'amatora bizabashe kugera ahantu hose muri Congo. N'indege za MONUSCO yabafashaga, MONUSCO ifitanye ikibazo na leta ya Congo irimo irayirukana. Ni ikibazo gikomeye ku buryo watekereza ko urebye na interview perezida wa Seni yakoze Denis Kadima yakoze kuri TV5 kino cumweru, kandi yavuze ko nyine bari bafite ikibazo cy'amafaranga kandi barimo bananegosiye n'amabanki atandukanye kugira ngo babashe kubona inguzanyo leta ya Congo izabasha kwishyura. Ugatekereza ko bino byose ubishyize hamwe ukavuga ko ashobora kuba ari uburyo bwo kuwapeza kubera ko itansiyo yari itangiye kuzamuka, nyine bavuga ko hari kirisima ishobora kuba iri kubanegosiye. Urabizi ko hari abantu ari delegasiyo ya SADC yari igize iminsi muri Congo yagiye ibonana n'ama platform atandukanye aho yabonanye n'abantu ba Kabila, ibo bavuga ko niyetse ano matora batazayitabira batazabasha guparticipa ku matora kubera ko nyine Seni composition ya Seni buryo yakozwe ndetse n'ubutegetsi buryo buri ku implica ndetse na machine zose zabaye installe kugira ngo amba tricherie izabe izakogwe kubera ko bavuga ko donc abashinzwe bose donc chaîne yose ishinzwe gutegura amatora ari navuga ko perezida wa Seni ngo ari umuntu wa IDPS, perezida wa cour constitutionnelle uzemeza umukandida wabo watsinze ari umuntu wabo wa IDPS, usekereza amatora ministre wa interieur ni umuntu wabo wa IDPS, umuluba kasai w'umukasaye ufinansa amatora kazadi ni umukasaye, ni ukuvuga ari nabyo John Numbi yadenonshe avuga ko chaîne zose donc ibintu byose byabaye tribalize biri muri community imwe bifitwe na community imwe y'abakasaye. Ibyo byose watekereza ko bishobora kuzituma amatora atabanje, nkomeza mvuga ko n'ubu ntekereza ko amatora adashobora kuba kubera zino insida zose zishobora ari kuba intambara ya este ishobora gukomera bigatuma noneho igihugu cya iriya leta ya decision n'ubwo perezida yavuze ko agiye kuyikuraho progressivement, ano matora ashobora kuzaburizwamo
na volonté y'ubutegetsi wo kuorganiza amatora kubera ko nyine nta bushobozi yashizemo nta mafaranga yabishizemo bakitwaza so ati intambara yo muri Nord Kivu ko bagiye kuyikomeza ndetse bakitwaza ko babuza n'ubushobozi bw'amafaranga cyane ko n'abapoza benshi bo benshi bari bemeye kugaruka mu matora arimo Moise Katumbi, Matata Mponyo, Dr. Denis Mukwege na Martin Fayulu bavuze ko bo badashaka ko amatora batazaha segonde imwe uno butegetse kugira ngo bukomeze. Ibyo byose rero byatuma umuntu avuga ko iby'amatora bikiri misteri ikomeye utamenya ngo bizamera gute, ariko cyane cyane igiteye n'impungenge gikomeye nino ntambara yo muri EST yajemo abarebere cyangwa se abantu bashaka gukuraho leta ya Kigali, bishobora gutuma none ino ntambara iba nini cyane igakomera bikazatuma n'amano matora adashobora kuba kugigwaho. Ni nk'ibyo natekereza ko twasangira. Murakoze.